soko dusangiye numuco wabavuka Rwanda numuco wabavuka Rwanda je wihangana ibyo byose bizashira agahinda kumwanditsi kamenywa na winoye nawe akumuhanzi ukabwirwa n'inanga ye umuhinzi umubaji burumwagira inkuru ye biragenda bikaza nicyo cyita rusange agahinda kumwanditsi kamenywa na winoye nawe akumuhanzi ukabwirwa n'inanga ye umuhinzi umubaji burumwagira inkuru ye biragenda bikaza ibyo byose bizashira ni umunyagazi umwe nabwo umukuru kare wagendana cyangwa mutareta zawe zirimo abagabo bakagira impakamanga nk'ubitse kumwinjiza nari turanze cyane mu bwana cyangwa bagiye batereye ku ruti rw'abantu bahagurutse bavuga amakwaya imiseke n'imisekera bagwiza mu itembo nanjye nturi inganje gabana isanzu nk'irya rusuka mwene tema hagari mu mugezi abahungu bahanje abakobwa baberwe abashumba bashore izo ncongore zize abashimya amararo amatabo babature yeye nk'uko byahozeho ayi nk'uko byahozeho nimugirize ko tuve mu nk'uko byahozeho yeya nk'uko byahozeho dushyigikirane mama we nk'uko byahozeho tumenye amateka yacu nk'uko byahozeho maze tuyashyire mu bitabo nk'uko byahozeho tumenye iby'iwacu mama nk'uko byahozeho iwacu i Rwanda Afurika nk'uko byahozeho amateka yacu shenge nk'uko byahozeho reka reka ntakazimire nk'uko byahozeho isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco bona gakeye ariko reka kuko atwinjije muri mudu neza cyane reka mpamagare umubyeyi nyiri urugo aduhe ikaze atubwire hano ni he turi hanyuma dukomeze mu kanya tumenye neza igikorwa nyamukuru tugiye gukora kuri uyu mugoroba urakoze cyane mami kare cyane muraho mwese bishimiye kubakira muri kiberi nka gufatanya n'amanzi igitabo yasohoye la legende y'avuga karibu mujyohegwe bazengo karibu tujyohegwe cyane ahangaha ni muri Kiberinka centre Kiberinka ni centre cyangwa se ni ikigo cy'ubugeni nuko ngo buri wese urahangaha akunda ubugeni n'ubundi no kwandika byose ni mu bugeni niyo mpamvu twese tubyishimiye cyane kandi nk'uko aduhaye ikaze no kuri tumwongera amashyi bakuru bacu barumuna bacu na bashiki bacu n'ababyeyi ubwo rero uyu munsi turi kumwe nari n'abatumiye kugira ngo mbere ko igitabo na maze igihe asohoye mfate umwanya banze basobanurira impamvu mpagaze ahangaha impamvu nafashe umwanya wanjye nkandika iki gitabo ubwo mbere na mbere umuntu yakibaza se imanzi n'umuntu ki mu by'ukuri njyewe nk'uko Dewe yabivuze
mfite imyaka 29 kandi bo kuva 2011 maze igihe ndi hagati y'igihugu cy'u Bufaransa n'igihugu cy'u Rwanda kubera amashuri niho nize amashuri yanjye ya kaminuza ariko agataho uretse ibyo ngibyo by'amashuri cyangwa imyaka ndi umunyarwanda ndi umuntu ukunda gusoma ndi umuntu ukunda amateka kandi ndi umuntu ukunda kuyasangiza n'abandi kugira ngo tuyaganire ubwo ibintu amashuri ubundi yanjye ibintu nize bisa nk'aho hari ibintu byamfashe n'ubundi kwandika igitabo kuko ni ibintu bijyanye n'ubumenyi bw'abantu n'ubumenyi bw'isi ndetse n'ubumenyi bw'abantu reka tubwite gutyo njye nize mu mujyi wa Lyon muri Université Lumière Lyon 2 n'ishuri rindi ryitwa AFRIPS naryo riri à Lyon kandi mfite parcours muri sociologie muri sciences de l'éducation no muri ikintu bita mu Bufaransa l'éducation spécialisée ariko mu Rwanda bita social work gufasha abantu wenda bafite ubumuga cyangwa ikindi kintu gituma badashobora kwiga neza ngo nibyo nize muri ibyo nize harimo bya psychologie amateka ubwo nayobwaga ni umuntu ukunda gusoma n'amateka ariko cyane cyane nkunda na Afurika igihugu navukiyemo umugabane dutuyemo ndawukunda cyane kandi byatumye rero ku ruhande rw'amashuri mu masaha yandi atari yo mu ishuri njyewe n'abandi bagenzi banjye bakeya tukiri iryo twarashinze organisation une association yitwaga organisation de la jeunesse afrodescendante de Lyon ubwo yari ibintu n'ubundi byasaga n'ibintu turi gukora hano gukora ama evenement gushishikariza abantu kumenya amateka yabo kumenya imico yabo no gushyira hamwe le panafricanisme bon twakoraga ama evenement nkuko amwe yitwa Kwanza ni fete y'abirabura bo muri Amerika fete isoza umwaka twarateguraga ibintu nk'ibyo mu Bufaransa ariko ubungubu narangije amashuri hashize igihe kandi ikintu gitangaje ni uko ibyo ndi gukora ubungubu uretse kwandika ntabwo bijyanye n'ibyo nize kuko ni ubuhinzi n'ubworozi ariko ushobora kwishyura muri kontro kugira ngo aribyo byiza guhinga cyangwa korora nandika ibitabo iki ni cyo cya mbere rero kandi kuba naracyanditse kugira ngo nyandike nisore narashize donc pourquoi devenir écrivain nari nanditse pourquoi devenir écrivain mu by'ukuri kuva ndi umwana nkunda kwandika nandika utuntu tw'udupoeme cyangwa se amahistori magufiya cyangwa se ama texte de rap niko abahungu tungana twakundaga hip hop cyane ubwo twese twaragerageje kubyandika cyangwa kuraba ntibizi ntabwo ndi njyenyine hano epi nyuma muri yo parcours ya oja ibijyanye ndi navugaga yo gushishikariza abanyafurika ku bumwe bwabo n'amateka yabo byatumye nandika amaarticle nanditse amaarticle menshi yari kuri site kandi iracyari disponible iriya edition n'amaarticle ajyanye n'ubundi actualité la sociologie l'histoire ariko y'abanyafurika et puis no mu buzima busanzwe benshi hano muranzi
n'ubundi ibintu bisanzwe nkunda kuganira n'abantu mobilize nkunda kumobiliza cyane cyane abajene kubaganiriza kuri identité yabo nk'umunyafurika cyangwa se nk'umunyarwanda amateka n'umuco ubwo ni ibintu nkunda gukora n'ubundi ubusanzwe et puis des années 90. Je me définis aussi comme un enfant des années 90, des années 90. Kunio niyo myaka navukiyemo nakuriyemo. Rero muri iyo myaka umuntu wakuriye muri iyo myaka bon navugaga hip hop ko twakuze tuyumva tuyikunda. Et puis njye hari n'ibindi bintu byatumye nkunda kwandika. Donc des inspirations, des mangas, ce sont des œuvres du Japon, des œuvres dessinées, des bandes dessinées japonaises, qui sont parfois mises en animation japonaise. Voilà, nous venons de Tiané, Mondakubisoma. Et puis les comics. Là, il y a Batman. Nous proposons une nouvelle façon d'apprendre, de comprendre et d'envisager le monde à partir de nos cultures. C'est donc dans une démarche sociale, d'unité, d'autodétermination et de perpétuation d'une mémoire émancipée et émancipatrice que Elimu est née. Bon, moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je ni ikintu tubuze ubundi ni ikintu tubuze kandi ikintu gikenewe voilà wenda ibindi naza kubivugaho nyuma bon ushobora gushyiraho wenda ama contact ari site ya Elimu donc ni elimu.aw mail yanjye na nimero ya WhatsApp murakoze rero ngo turi kumwe mu kanya. Bakita umuduri uburyo rero cyifashije kugira ngo tuganirize nyango nabyo murabyumvise kandi ndirimbo nayo indirimbo muzakira cyane ifite amateka nyuma rero yuko azisurukije reka
nsabe abantu bashobora kuba bagira ikintu umva bashaka gutanga ikinyunganizi cyangwa se ikibazo bashaka gusobanuza manzi mu mwanya wacu akakanya amagambo abiri yakoresheje ubundi ahubwo batayakoresha neza inzozi n'indoto inzozi ntabwo ari indoto indoto ni byaba indurota nijoro inzozi ni ibitekerezo byawe ushaka kuzagira iriya yaba ivanze rero kuko si byamurenganya arakoze cyane umubyeyi kunyunganiza muhaye kugira ngo mukosore ku kinyarwanda ngira ngo n'abandi barabyumvise kunyarwanda n'ubutaha ntawe uzayikoresha nabi yitiranye indoto n'inzozi hagize rero umuntu ari hano ufite igitekerezo agira icyo abwira manzi ngira ngo ntimwanyamiza Ariko ndi no gukora translation yacyo traduction kizaboneka mu cyongereza n'ibindi bitabo bizaza bishobora kuzaza mu gifaransa no mu cyongereza ari n'umuntu uri kumfasha kugishushanya ubwo ni comic book izaba ari comic book izaba ari bande dessinée mbese ni igitabo cy'amashusho kandi n'ubundi igitabo kizakivuze iyo histoire ya Gisa ubwo ndatekereza ko bizafasha abana murakoze nitwa Matoste nifuzaga kubaza manzi ikibazo turabizi ko umubare munini ni abajene bamwe baracyari mu mashuri ni nabo bagize umubare w'abashaka kubona umwanya ndetse no gusoma kabiri namutimba hari uburyo afite bwo kwegera n'ubundi amashuri ariko yo muri universite kuko bo bafite ubumenyi bundi bashobora kumuha by'umwihariko bakungurana n'ibitekerezo byaba na byiza agashinga n'amakrab kubona ibitekerezo aheraho ndetse no kubisangiza n'abandi buri cyo bikaba byamufasha murakoze cyane ni ibitekerezo byiza koko murakoze cyane ku nyunganizi acikanywe cyangwa se twasoza duhugu cyangwa se hari icyo mwari bugiye kuba mwarenza ku byo bari bamaze kubaza murakoze reka mpagarare nubwo nendaga kwicara mwumvikana ariko mpagarare muraho cyane mwiriwe amahoro nagurutse kugira ngo nshime nashimire iki gikorwa cyabaye uno munsi cyaduhuje hano kuko ni igikorwa sinavuga ngo cyiza gusa ariko cy'ingirakamaro ku banyarwanda bacu cyane cyane ku bana bacu ku rubyiruko ku bana bazavuka ku bana bariho baravuka impamvu mbivuga ko ari ingirakamaro nuko igihe kirageze ngo natwe dutangire kujya twandika uvuze ngo twebwe dutangire ndavuga twebwe abanyafurika twebwe abanyarwanda imyaka ibihumbi irashize dukoresha icyo bita tradition orale ni ukuvuga ni ukubara inkuru umubyeyi akayibwira umwana umwana we akayibwira umwuzukuru umwuzukuru akayibwira umwuzukuruza umwuzukuruza akayibwira ubuvivi bikagenda bikagera mu myaka ijana magana abiri magana atatu uno munsi twumva ibisigo bya kera ntabwo byigeze byandikwa ariko byaravuzwe bityo bakagenda babibwira urubyiruko
ariko icyagaragaye nk'ikibazo muri ubwo buryo bwo kumenyekanisha ibintu bwo kumenyekanisha amateka bwo kumenyekanisha ibintu bitandukanye nuko iyo bivuye kuri umwe bigiye kundi ntago bigenda uko byakaba inkuru ntago igenda ijana ku ijana uko imeze buri muntu agenda ahindura ukazasanga inkuru iyo yavuye nijya gutangwa kuri generation ya gatanu generation y'imyaka 25 mike cyangwa 30 myinshi urumva generation eshanu ya nkuru izaba yarahindutse yarahinduye imiterere yayo ugasanga hari bizagenda bitakara cyangwa bizagenda byongerwamo kubera impamvu z'ukuntu ubara inkuru ayibara nuko yayumvise hakazamo amakabya nkuru hakazamo kuryosha inkuru hakazamo n'ibiteye ipfunwe kuri bamwe ugasanga bikuyemo so ni ngombwa ko twiga kwandika twiyandikira inkuru zacu ubu abanyarwanda banditse ku Rwanda barabaze ibitabo bya histoire byinshi dufite bivuga amateka yacu nibyanditswe n'abazungu se baratwandikira amateka gute murumva batwandikiye amateka bazandika amateka uko ameze batagoramye batafashe uruhande batabogamye nako cyangwa bagira uruhande bashaka gupfobya cyangwa kurengera cyangwa kugira gute cyangwa inkuru bashaka kuniga n'ibindi byinshi nk'ibyo abanyarwanda banditse ku Rwanda barabaze dufite Alex Kagame dufite Bigira Umwami dufite Bernardin Muzungu dufite abandi nk'abo bake ntabara bose dufite umusaza Ruteramvugu ni bake wababara nabo bagiye bandika mu bihe bitandukanye benshi bakandika igitabo kimwe cyangwa bibiri usibye Alex Kagame wanditse ibitabo byinshi cyane dukuramo amateka yacu ubu ngubu uno munsi nyayo cyangwa yegereye kuba ukuri yegereye kuba nyayo rero ndagira ngo nshimire uyu mugabo Manzi rugira ngo kuba yarafashe iya mbere kugira ngo yandikire urubyiruko yandikira abanyarwanda nk'uko umuvandimwe yari yabivuze ni muto ni byiza ko abantu bato tumenyereye ko abasaza aribo bandika amateka ariko ni byiza ko abajene nk'aba ngaba abajene nkatwe abajene nkamwe twandika ibyo dutekereza ibyo twabonye ibyo twaciyemo ni byinshi nubwo turi bato si cyane ariko hari imyaka tumaze hari ibyo twabonye yewe uhereye no muri 1994 ejo bundi haba jenoside mu gihugu cyacu kugeza uno munsi imyaka 2028 irashize n'imyaka myinshi twabonye byinshi muri iyo myaka dushobora kwandika ariko nitutabyandika abana bacu bazabimenya gute se nitubibabwira ubu hari n'ibidutera ikibazo ukagera ahantu ukavuga se ndamubwira iki ndamubesha ndamubwira uko bimeze bigenze ariko niwandika umwana akagura igitabo muri bibliothèque muri librairie akagisoma azasobanukirwa kurusha uko wabimubwira ugenda ucamwe inkuru ibice cyangwa wica ku ruhande kurusha uko wowe nyine yakwifatira igitabo akagisoma uno munsi amateka yacu ateye ukuntu uburyo hari amateka dutera ipfunwe ukanabura no kuyasobanurira umwana rero nitugenda tuyandika bo bazasoma babisobanukirwe babimenye kuko
Iutazi yuva, numenyi yuja. Niyo watakaye, repere na uzifatiri yuja. Oye, subiri nyuma. Aho wahere, aho abuzi. Atese, ko mera ha, kwa rihonzi. Ubundi ziria iyayo, ni yi. Kona nyuzi yi, ngayowa. Ugosi yinji. Tuju, reference zitujana. Muri past aba vandimwe babaroni nibo bavugaga ngo bakayise gategura akazoza ntago ushobora kugira akazoza cyangwa akazaza iyo jambo niba rikoreshwa mu kinyarwanda utazi akahise utazi inkomoko y'ikibazo cyangwa urugendo rwawe ufite ariyo mpamvu tugomba kumenya amateka yacu ari cyo uyu mugabo yakoze ari cyo namwe nabandi mubishoboye basaba gukora kugira ngo amateka yacu atazazima kugira ngo abana bacu batazajya bababaza ati urindesha ati nabyuze atukomoka ati nabyuze atese igihugu cyawe kigira amateka igihugu cyawe kigira civilisation igihugu cyawe ati byo byose nabyunze murango mpamvu batwita the peuple barbare twebwe abanyafrika barakubaza cyangwa bagashakisha ibyo wakoze ibyatumye ugera aha bakabibura kuko nabyo twandika nabyo tubika na mamize na mati nibyo twari twifitiye ubwacu abazungu bimwe bagiye babyiba ibikoresho by'ubugeni cyangwa by'ubukorikori cyangwa giki bakabitwara ubu badufata ngo nkaho ni peuple sans histoire. Oya ntabwo turi peuple sans histoire. U Rwanda ruriho kuva ku bwa gihanga muze ari imyaka ingahe ishize imbere y'ababiriki kure ababiriki bajeje ubundi mu 1916 ngira ngo abadagi babanje hano muri 1896 ngira ngo nibwo bari bageze hano ariko twebwe dynasty nyiginya icyo bita dynasty nyiginya ubwami bwacu gari buyobowe n'abanyiginya buragenda bukagera mu bihumbi mu gihumbi kimwe na magana ane iyo ngiyo ibyo dushobora kumenya none ahangaha ibyo tudashobora kumenya biragenda bikagera n'igihe isiremwa ariko kuko tutabivuga kuko tutabizi tutabyanditse bizazima bavuga ati mwebwe se ubu baratwigisha mu ishuri bakatubwira Napoleon bakatubwira Alexandre le Grand bakatubwira Christophe Columbus bakatubwira nde ni byiza kumenya nta cyaha kirimo ariko se twebwe abana bacu usibye Kagame bazi wari uriho mbere ese amateka yacu uko atangirana na Repubulika ejo bundi ko twigeze ubwami ese ubwo bwami barawuzi bazi uko abami bakurikirana ese amateka yabo bami barayazi ese ibikorwa byabo barabizi u Rwanda ntabwo rwaje ngo rwiture hasi hano uyu munsi ngo rubu u Rwanda murebo reka da twararusanze ba data bararusanze basogokuru bararusanze basogokuruza kugenda generation nashobora kubara umubare wawe u Rwanda ruhari none uno munsi tunanirwe kuko kumenya amateka yarwo no kuyabwira abo tuzabyara abo tubyara nabo bazayabwira abo babyara ariko tuyababwire mu buryo bwanditse atari mu buryo bwa ohale gusa kuko ati urumva umwami nuko ageze aha aratera icumu umwana najya kubivuga ati umwami akeza aho haboro byapfuye n'urugero mfashe gusa rujyanye n'indimi ariko ni bikwereka ko ibitanditse bigenda bihinduka bizima rero ntizimbye mu magambo namwe ndabashimira yuko mwafashe umwanya wanyu mukaza gushyigikira gutera ingabo mu bitugu umuvandimwe wacu Manzi Rugira Ngoga mbasaba ngo namwe mugire uwo muco wo gusoma gusoma ni byiza gusoma bituma umenya ibyo utakamenye ubwiwe n'umubyeyi cyangwa no ku ishuri kuko ku ishuri baduha bike bishoboka resume ya resume ya resume ya resume ya ku
umubyeyi akubwira ibyazi niba atabizi ni ikibazo ariko nituba tufite umuco wo gusoma tukawutoza n'abana bacu no kwandika nta gitangaza kirimo ntibisaba ubwenge bwinshi ntibisaba ibitangaza ni ukuba ufite ibitekerezo ubundi ugafata ikaramu ukabishyira ku rupapuro ku buryo bigira akamaro nziko twese dufite ibitekerezo nziko twese dufite imigambi nziko twese dufite indoto nziko twese dufite icyo tugamije mu buzima dufite icyo twifuriza abana bacu dufite icyo twifuriza urubyiruko rw'ejo hazaza rero nitubikorere twebwe ubwacu twe turahita ejo ejo bundi tuzapfa ariko abana bacu tuzaba dusize kuko niba usize abana bawe habi none ugira ngo wahimye nde yego nabo bazababara ariko ni wowe wihimye kuko ni urubyaro rwawe niba urubyaro rwawe rero utaruhaye ejo heza utaruteguriye ejo heza uburyo bwo gutegura urubyiruko ni rwinshi kubaha ibyo washaka kubashyira mu mashuri kubagira gute ariko muri ibyo byose nta na kimwe cyaza kirusha agaciro ubumenyi ubumenyi kuko ubu aho turi Afurika wiri ni kubera ubujiji ubujiji ni kontrere y'ubumenyi kutagira ubumenyi uko gasanga umuntu ntashoboye kwitekerereza baraje baramubwiye ati fata umuhoro temuriya akawufata akawutema agafata abana yibyariye akica agafata umugore bashakanye wamubyariye akica agafata umugabo wamubyariye akica kubera ubujiji kutamenya kujijuka bisaba kugira ubumenyi ubumenyi n'ahandi rero buva ni mu bitabo na televiziyo muyibagirwe kuko nta bumenyi buhari televiziyo ibihaba niki usibye amakuru batubwira batwereka ibyabaye hirya nino ibindi bihaba niki nta kindi kintu kizima ni mu bitabo mwakura ubumenyi honyine atari mu bitabo ibindi ni entertainment ni ukwishimisha ni ukwidagadura kandi iyo entertainment nayo mukamenya aho igarukira kuko hari igihe entertainment ishobora kuba ikibazo kubaka uno munsi hari ibintu byateye bya homosexualité nta kibazo mbifitanye nabyo n'abariho ariko ugasanga no kuri televiziyo kuri dessin animé za zindi dusigira abana ngo barebe biyamize bariho barashiramo dessin animé za homosexualité muribaza icyo kintu mu muco wacu cyari cyo muribaza icyo kintu mu gihugu cyacu cyari cyo ntago nje hano kuzana impaka kuri orientation sexuelle z'abantu ariko ndavuga ibintu bikwiriye control ibintu bikwiriye guhabwa agaciro rero mu magambo make murakoze ndabona bose bagiye n'umusaza yagiye nshime n'umusaza rutera mbugu dukeneye abasaza tutabafite nka ubumenyi ntabwo twagira hari ibitabo yego ariko hari n'ibyo bitabo bitatubwira tubwirwa n'abasaza bafite ubumenyi bafite ayo mateka mwumvise ko hari umusaza ufite imyaka 80 irenga yabonye byinshi urumva yari ariho kuva ku ngoma ya Rudahigwa ngira ngo kugeza uno munsi ibyabaye byose arabizi twe twavutse ejo bundi ntabwo twamenye ibyabaye imbere yacu ariko tuganiriye n'umusaza azatubwira arumuntu wavuze ngira ngo ni uwitwa Mpateba Amadou Mpateba yavuze ngo un vieillard qui meurt c'est une bibliothèque qui brûle bivuga ngo iyo akiriho ni bibliothèque voilà imana iduhe umugisha twese iturinde manzi komerezaho igikorwa watangiye ni cyiza nabibwiraga abantu yuko dukeneye abanditsi batubwira amateka batubwira ibyacu mu buryo bwanditse butari uburyo bw'amagambo gusa kuko amagambo aragenda agahinduka iyo umbwiye ikintu nkakibwira undi nkakibwira undi kigera ku wa gatanu cyahindutse ntago kiba kikiri cya kindi ariko iyo cyanditse n'imyaka 100 irashira ni cya kindi rero challenge zacu nka societe cyangwa nk'igihugu cyangwa nka Afurika nk'uko wayise tamana ariko ari ushaka kuvuga twese tuzagenda twisobanukirwa biciye mu byo tusoma mu nyandiko zitandukanye twiyandikiye
tutandikiwe n'abazungu gusa kuko abazungu bazatubwira ibyo bashaka bazatubwira ko turi babi kandi tutari babi tubyemere urumva bazatubwira ko turi inyamaswa kandi tutarizo tubyemere kuko nibyo bitabo tubona nitutandika twebwe natwe tuvuga ukuntu tutari inyamaswa tuvuga ukuntu turi intwari tuvuga ukuntu nta uzatuvugira ibintu nta uzatuvuga ibigwi nitwebwe twenyine bwo kubivuga ariyo mpamvu ngushimira wowe na Maison Elim shimira na Kiberinka ihagarariwe na mami batwakiriye baduhaye akakanya ko guhura no gusangira ijambo murakoze cyane MC avu la parole merci merci urakoze cyane ngira ngo rero ibingibi ni imwe mu mbumbe y'ikintu cyatumye Manzi yemera gafata umwanya wo gushyira itafari ku rumenyi bw'abazazi nyuma yiwe no kuvuga ngo nabwo rero witekereje wenyine ahubwo yatekereje nyuma ye generation yazaza niyo mpamvu no gushyigikirwa no gushimirwa ndetse nongere nshimire Centre Kiberinka yongeye ikaduha ahantu ndetse nshimire Edition Elim ibyiza akora n'ibyinshi kandi tuzaguma tuyishyigikira igihe cyose ngira ngo rero ugiye kudusomera yego extra ariko nanone hano hari umuvandimwe ushaka kugwa ikindi gitekerezo nubwo imvura iri kugwa ariko arahina gakeya hanyuma uhita ukomeza then hari n'umuntu ushobora kuba arangaha ashaka gutatahana kopi ibitabo hano birahari kigura amafaranga 10,000 why tugifata none anga ukayishyura and then ukakijyana akaba na dedicace eh hari n'umwanya wa dedicace aradusobanura neza buriya mans murakoze nitwa Gitori nkaba mbanza gushimira Manzi na Kiberinka batwakiriye ariko ikintu nashaka kubwira Manzi hari yatubwiye inspiration yagize kuri izi histoire z'aba twagiye tureba mu mafilme za Batman n'ibiki mpita ntekereza ko hari abantu bacu bagize ubutwari burenze na buriya bwa ba Batman ubu bantu ba Batman ni movie ni ibintu bakora bakediting ariko rero mahari ama histoire y'abantu babaye mu Rwanda bazwi babayeho n'igihe babayeho dushobora guheraho noneho tugakreya uwo mu njyewe ntabwo namwita Batman wenda twamwita nka Ruganzu cyangwa arabo bita bashyerezo ba Kibogo bagiye bakora ibikorwa by'indashyikiro kandi birehe byabayeho iyo nicyo kintu nashaka kunganira Manzi kugira ngo na ibintu twandika nanjye njya nandika ariko tubibaze ku bintu byabaye kuko birahari byabaye ibitangaza bamwe bakavuga ngo ni amakabyankuru ariko nta makabyankuru arenze za Batman cyangwa za Spider-Man esa ikindi ni ukubashimira murakoze cyane Gitori n'ubundi kujya gusubiza ibyo uvuze ni ukuri kandi ni nacyo kigitabo kigamije amazina menshi muzasangamo ni amazina y'ikinyarwanda kandi amenshi ni amazina y'abantu babayeho kuko yavugaga nyuma ushobora uzasanga muri iki gitabo uzasangamo Nyiramajuru uzasangamo Nyamiyonga uzasangamo Mboneranyi uzasangamo n'abandi bantu babayeho mu mateka y'u Rwanda kandi bakoze ibintu by'ibitangaza ubwo rero nicyo nagerageje gukora muri iki gitabo ni ukubizura kandi urakoze cyane kuba waje no kudushyigikira yego arakoze aravuze ngo ni ukubizura ni no kubisigasira kuko burya amateka kuyasigasira ni ukomeza kuyavuga kuko hari nk'umuntu wumva nk'izina nk'umwana akaba yakumva ngo se bitakakanyama ntiyabayeho aba ari umukurambere w'umuryango runaka wabayeho kandi nako binameze ubu rero ngira ngo wafata umwanya udatinze ugasoma kuri extra hanyuma ukatubwira n'uburyo umuntu ashobora kubona igitabo ndetse na dedicace urakoze cyane ubwo ngiye kubasomera extra c'est le premier chapitre hein. Le jour qui se lève et qui se couche éprouve le courageux. Proverbe rwandais. Gisa est au champ avec sa petite sœur, Simbi,
et ses cousins, cousines, voisins et voisines. Tous les jeunes de moins de 18 ans travaillent ensemble à la cueillette et à l'entretien du potager communautaire. Les plus jeunes passent leur temps à jouer, à courir parmi les autres herbes, jusqu'à ce qu'un grand les gronde un peu pour qu'ils travaillent. Chose qu'ils font semblant de faire quelques minutes avant de repartir jouer dans l'insouciance. Une journée habituelle à Avila. Dissa fait partie des plus grands. Il va bientôt avoir 18 ans et passera donc son initiation pour rejoindre les hommes aux travaux plus durs, comme l'entretien du bétail, labourer les champs ou la chasse. Simbi, elle, est une fille sage et discrète, qui admire son grand frère. A l'impression que lui ne s'en fout, qu'il est tout le temps fâché ou peu enclin au sourire. Mais elle admire son courage et sa détermination. En effet, Dissa est un des jeunes hommes sur lesquels la communauté d'Avila fonde ses espoirs. La communauté a besoin de jeunes travailleurs, disciplinés, qui puissent améliorer la production alimentaire et donc garantir de meilleures conditions de vie. Pour une raison que l'on ignore, la communauté de Avila doit depuis des temps immémoriaux payer un tribut. Pas à un roi, ni à une quelconque organisation, le tribut est à payer et à Kizimu, l'esprit du lac, pour satisfaire sa colère. Chaque tombée de nuit, les habitants posent des offrandes alimentaires sur la plage, au bord du lac. Du gibier quand c'est possible, sinon une partie des récoltes en légumes, lait, œufs et viande. Si à la nuit tombée, rien n'est encore déposé, Kizimu s'emparera de l'un des habitants pour le plonger dans les profondeurs abyssales. C'est déjà arrivé plusieurs fois dans le passé, quand la communauté n'avait pas assez de quoi satisfaire l'appétit toujours grandissant de Kizimu. C'est ainsi que la mère de Simbi et de Gissa, Nila Majuru, fut emmenée il y a déjà quelques années dans les abysses, laissant Sebitaka, le père des enfants, veuf. Sebitaka est un homme travailleur, dévoué à sa communauté, mais depuis la mort de sa femme, il se retrouve dévasté. Il ne sait pas comment gérer sa peine et sa famille en même temps, et se cache donc derrière un silence glacial. À la maison, personne ne parle beaucoup. La joie et l'enthousiasme ont été emportés avec Nila Majuru au Kuzimu. L'ambiance est au travail, la journée au champ ou à la chasse pour le père, et les enfants au potager, et le soir, après les offrandes, un repas modeste partagé en famille avant que chacun retrouve son lit jusqu'à l'aube. Le matin, Simbi range la maison et lave, tandis que Gissa prépare le dikoma. Après que le père soit levé, il partage la bouillie de sorgho avant de partir chacun dans ses obligations journalières jusqu'au soir. Voilà à quoi se résume la vie de chaque famille à la communauté de Avila. Travailler du matin au soir pour produire, donner la part au Kizimu pour pouvoir ensuite manger et enfin dormir. Très peu de gens osent remettre en cause cet état de fait. Les anciens ont décidé et c'est ainsi. Même les plus vieux de la communauté n'ont connu que cette réalité. Et les seuls qui ont osé vouloir changer les choses sont morts dans d'atroces souffrances. La communauté de Avila est entourée par une forêt épaisse qui fait frontière avec l'autre monde, l'inconnu. Personne n'a jamais franchi la limite et n'en est revenu. Les anciens t'ont averti, c'est la mort qui t'attend derrière cette forêt. C'est ainsi que pour les habitants d'Avila, le monde se résume à leur communauté, composée de plusieurs petits villages, leurs champs et un petit périmètre de forêt. D'après les anciens, c'est à la fois une bénédiction d'Imane qui protège Avila du néant depuis un cataclysme que peu ont connu, et il n'est pas question de remettre en cause cette version du soir. Les jours s'écoulent plutôt paisiblement, suivant le rythme des récoltes, de la traite, du bétail et des activités vivrières. Un quotidien fixé par l'interactif des offrandes et des subvenirs aux besoins alimentaires de la communauté. Mais Gissa en a marre de cette vie. Il pense sans cesse à sa mère, au Kuzimu et à la raison de toute cette malédiction qui pèse sur sa communauté. Il est jeune, et bien qu'il ne dise pas grand-chose,
Sa colère grandit de jour en jour. Il rêve de liberté, il rêve de justice, de paix. Mais chaque matin, le quotidien lui rappelle que c'est de dur labeur qu'est faite sa réalité. Un soir, il pose une question à son père pendant le repas. Pourquoi accepte-t-il cette situation? Pourquoi ne fait-il rien? En guise de réponse, son père lui rétorque qu'il n'a pas accepté ou a refusé, que ce sont des choses qui dépassent le pouvoir d'un seul homme. Puis son père, fatigué, lui donne ce qu'il reste de sa part et va se coucher. Cette nuit-là, Guissa rêve encore de liberté. Il rêve qu'il saute du haut d'une falaise et qu'un grand et majestueux oiseau argenté le récupère en vol et le fait faire le tour du monde sur ses ailes en lui montrant les royaumes et les richesses du monde. Le matin, il se décide. Au moment d'aller au champ, il s'enfuit. Au moment de partir, il dit au revoir à sa sœur. Elle pleure, elle verse une larme. Il s'enfonce dans la forêt et se met à courir. Il court sans s'arrêter jusqu'à arriver à la frontière. Il accélère et la dépasse. Il court encore quelques mètres, puis tombe évanoui. Il se retrouve alors devant une immense demeure bâtie en pierre noire, brillante, comme du marbre, et aux portes gigantesques ornées de reliures en or et aux statues d'ivoire, aussi énormes que magnifiques. Autour de lui, le désert macabre. Il ouvre la grande porte. En entrant, il prend peur et en entendant une grande voix qui dit « Qui est là ?»« Je me suis perdu, vous ne me connaissez pas. » Vient alors un homme immense, à tête de hibou, mesurant 4 à 5 mètres de haut, très noir, fin, et s'appuyant sur une longue canne couronnée d'une tête de mort en or. Il lui répond « Effectivement, oui, tu es perdu, mais je sais qui tu es. Et toi, le sais-tu ?» Voilà, c'est un extrait. Fuye mu cyane cyane ubwo igisigaye ngira ngo none anga hari ushoro kwa yagura igitabo and then akatubwiye ina dedicasco yese cyane. Manuel sikuze ndakimusinyira akagitana na dedicasa. Suka mwene tema hagari mu munyesa. Abakobwa baberwe abashumba abashore izo ncongore zize abashimya amararo amatao abature yeye nkuko byahozeho ayi nkuko byahozeho nimugirize ko tuve mu nkuko byahozeho yeye nkuko byahozeho dushyigikirane mama we nkuko byahozeho tumenye amateka nkuko byahozeho maze tuyashyire mu bitabo nkuko byahozeho tumenye iby'iwacu mama nkuko byahozeho iwacu i Rwanda Afurika nkuko byahozeho amateka yacu shenge nkuko byahozeho reka reka ntakazimire nkuko byahozeho isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco w'abavuka Rwanda Thank you.